Turatangiye rero aho mumenyereye ibiganiro byacu Bibiliya na siyansi, aho tubagezaho uko bukeye n'uko bwije. Bibiliya na siyansi rero ni ikiganiro usanga kuri YouTube ndetse no kuri radio. Bibiliya na siyansi rero hari byinshi cyane siyansi bitangaza, hari n'ibyinshi cyane Bibiliya nabwo itangaza. Ugasanga siyansi itangaje yuko isi yacu izarangira mu mwaka w'2027. Ugasanga Bibiliya nayo itangaje yuko isi yacu izarangira mu mwaka w'2031. Ni byinshi rero ibiganiro byacu bica kuri YouTube channel yacu yitwa Bibiliya na siyansi, ibiganiro mukunda gukurikira no kuri radio. Ni nayo mpamvu rero icyo udasobanukiwe kuri episode ya mbere, kuri episode ya kabiri ubasha kugisobanukirwa, cyangwa ya gatatu cyangwa ya kane, aho ubisanga kuri YouTube. Hari benshi cyane bagiye batubaza ibibazo bakatubwira bati se episode ya mbere ko tutasobanukiwe neza, kurikira ni ya gatatu cyangwa ni ya kabiri ni ya kane uzarushaho gusobanukirwa. Ni nayo mpamvu rero hari abakurikiranye episode ya gatandatu ngira ngo mbashe kubasobanurira ibitarasobanutse neza. Mwanyarikiye ku mbuga nkoranyambaga ndetse no kuri WhatsApp mumbaza muti ese icyumweru bisobanuye iki, ese icyumweru ni iki, ese dusenge ku cyumweru tukireke, tureke kujya gusenga tubigenze gute. Ni abantu benshi cyane rero bakurikirana ibiganiro byacu, bakurikirana inyigisho zacu, baba batubaza ibibazo bikomeye cyane. Ni nayo mpamvu ngira ngo mbasubize, ndabasubiza nkihago. Icyumweru ubundi bisobanuye kuwa mbere w'iminsi irindwi. Kuwa mbere w'iminsi irindwi rero niho ku cyumweru. Buriya yuno uzajya ubona ku cyumweru ujye umenya ko ari kuwa mbere. Ni nayo mpamvu ngira ngo mbasobanurire, kuko naje hano kubasobanura icyanditswe mu cyanditswe. Ndagira ngo mbasobanure. Yesu yigeze kubwira abafarisayo n'abigisha koro n'abanyamategeko, arababwira ngo musoma iki mu mategeko y'Imana? Musoma iki? Inyuguti uyisoma ute wowe mwigisha koro, wowe munyamategeko, wowe mufarisayo? Ni nayo mpamvu ngira ngo mbasobanurire icyanditswe mu cyanditswe. Ubundi ku cyumweru bivuga ku munsi w'umwami. Ni nayo mpamvu Yohana ku kirwa cy'Ipatimo yavugaga ati ngiyewe Yohana, ibyahishuye Yohana igice cya mbere. Yohana aravuga ati ngiyewe Yohana narindi mu mwuka ku munsi w'umwami. Eha, ku munsi w'umwami rero bisobanuye ku cyumweru. Niho Yohana yari ari ku kirwa cy'Ipatimo yandika ibyahishuwe. Kuwa mbere w'iminsi irindwi bivuze ku cyumweru. Ni nayo mpamvu ku cyumweru nuzajya ubona bigeze ujye umenya kari kuwa mbere. Okay, reka rero dukomeze. Abantu benshi cyane bagiye bibaza ati se dusenge ku cyumweru tubireke, tubigenze dute? Ko batubwira ngo ku cyumweru ni kuwa mbere. Yego koko ku cyumweru ni kuwa mbere, ariko kuwa mbere wibuke yuko Madalina, Maria Magdalena, buri kuwa mbere bajyaga gusura Yesu, bakajya kumusiga amavuta, bakajya mu gituro, bakajyana imibavu. Buri ku munsi wa mbere Maria Magdalena, reka tujye muri Matayo, ku munsi wa mbere, kuwa mbere w'iminsi irindwi Maria Magdalena bagiye kureba Yesu ku gituro, basanga yazutse. Wibuke yuko kuwa mbere Yesu yazutse kuwa mbere. Ni nayo mpamvu amadini menshi cyangwa se abanyamwuka cyangwa se abapantekote basenga kuwa mbere, kubera ko kuwa mbere ariho Yesu yazutse. Yesu yazutse kuwa mbere. Ni nayo mpamvu amadini menshi asenga kuwa mbere. Okay, ni nayo mpamvu ugiye mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri, umwuka wera cyangwa se roho mutagatifu, umwuka wera wamanukiye intumwa ba Petero na ba Yohana bari mu nzu yo hejuru, umwuka wera wabamanukiye ku wa mbere. Nibisobanuye yuko kuwa mbere ariho umwuka weraza. Umwuka wera rero amanuka kuwa mbere. Ni nayo mpamvu amadini menshi akunda gusenga yiyita ab'umunsi wa Pentecote. Ab'umunsi wa Pentecote rero basenga kuwa mbere. Umwuka wera yamanutse kwa kangahe? Kuwa mbere. Ni nayo mpamvu rero amadini menshi na Yesu yakundaga kwigisha kuwa mbere, yaba intumwa Petero yakundaga kwigisha kuwa mbere, intumwa za Yesu ku munsi wa mbere niho zamanyuraga imitsima zigahereza abasonze zikabasonzora, Paulo nawe yakundaga kwigisha kuwa mbere, yaba Paulo na Nsira bakundaga kwigisha kuwa mbere, intumwa nyinshi zakundaga kwigisha kuwa mbere. Ariko kuwa mbere bisobanuye ku
ucyumweru. Nibavuga ku cyumweru jyumenya ko ari kuwa mbere. Kuwa mbere rero iyo bavuga ngo kuwa mbere w'iminsi irindwi baba bavuga ku cyumweru. Aho uzajya usoma hose muri Bibiliya bakavuga ngo kuwa mbere w'iminsi irindwi ujyumenya ko ari ku cyumweru. Impamvu rero amadini asenga kuwa mbere nuko kuwa mbere ariho Yesu yazutse. Nuko kuwa mbere ariho Roho Mutagatifu Umwuka Wera yamanutse kuwa mbere. Nuko kuwa mbere Yohana ari ku kirwa cy'Ipatimu yandika ibyahishuwe hari kuwa mbere. Ni nayo mpamvu kuwa mbere bawita umunsi w'umwami kuko Yesu ariho yazutse. Ni nayo mpamvu amadini menshi asenga kuwa mbere. Ariko abahanga cyangwa se abanyabwenge abashakashatsi bagaragaza yuko kuwa mbere ariho ikigirwamana cy'Abaroma bitaga ikigirwamana cy'izuba bakiramyaga kuwa mbere, kandi aho kuwa mbere ariho bicaga abantu bagatanga ibitambo by'abantu bagatanga ibitambo babitangira ikigirwamana cy'izuba. Nayo mpamvu rero kuwa mbere ari naho abasenga ibishushanyo ibigirwamana babisengaga kuwa mbere hariya i Roma mu Butaliyani. Ni nayo mpamvu rero igihe i Roma mu Butaliyani ibigirwamana byari bishyizwe imbere cyane. Wenda reka turebe ku gihe cya Papa Silvestri. Mu gihe cya Papa Silvestri rero ubundi ni Papa Silvestri mutagatifu murabizi ko yayoboye hariya i Roma mu Butaliyani. Hari hariho n'umwami witwaga Constantine. Kugiye cy'umwami wa mbere rero kugihe cya Silvestri mutagatifu ayobora hariya mu Butaliyani hano i Roma mu Butaliyani hano i Vatikani hari hariho n'umwami Constantine. Niho bashyizeho itegeko ry'uko abantu bose bagomba gusenga kuwa mbere kuwa mbere w'iminsi irindwi ku cyumweru. Rero niyo mpamvu rero icyumweru cyashyizweho na Papa Silvestri mutagatifu, icyumweru cyashyizweho n'umwami Constantine. Nibo bashyizeho icyumweru kubera ko kuri icyo cyumweru niho basengaga ibigirwamana by'izuba. Hari ikigirwamana cy'izuba baramyaga kuwa mbere, kandi kuwa mbere ni ku cyumweru nyine. Iyo tuvuga ku cyumweru tuba tuvuga kuwa mbere. Ni nayo mpamvu rero aba bantu babiri bararebye babona yuko abantu benshi barimo basenga ibigirwamana babisenga kuwa mbere. Noneho Papa Silvestri abona yuko abantu benshi baramya ikigirwamana cy'izuba kuwa mbere. Noneho n'uyu mwami Constantine nawe arebye abona yuko abantu benshi basenga ikigirwamana cy'izuba kuwa mbere. Noneho baribwira bati reka uyu munsi w'ikigirwamana ariwo dushyiraho umunsi w'amadini yose kugira ngo amadini yose ajye asenga kuwa mbere, bisobanuye ku cyumweru, bisobanuye kuwa mbere w'iminsi irindwi. Ni nayo mpamvu abagabo bagiye inama harimo uyu mupapa Silvestri mutagatifu hamwe n'umwami Constantine bagiye inama yuko bagomba kugira gute, bagomba kwemeza yuko kuwa mbere ari cyo cyumweru amadini yose agomba gusenga kuwa mbere. Ayaba amadini aba basenga ibishushanyo basenga ibigirwamana bafatirana kuri uwo munsi, kubera ko uwo ku munsi wa mbere niho baramyaga ikigirwamana cy'izuba. Ni ukuvuga ngo ubundi ku cyumweru bisobanuye kuwa mbere, bisobanuye kuwa mbere w'iminsi irindwi. Kuwa mbere rero niho basengaga ibigirwamana by'izuba, niho basengaga ibigirwamana hariya i Roma mu Butaliyani. Ni nayo mpamvu amahanga menshi cyangwa se ibihugu byinshi bisenga ku cyumweru, ariko ntibazi aho uyu munsi w'icyumweru waturutse. Ukabona abapantekote basenga ku cyumweru ariko ntago bazi aho icyumweru cyaturutse. Icyumweru rero cyashyizweho na Silvestri mutagatifu umupapa wayoboye i Roma hamwe n'umwami Constantine. Nibo bashyizeho icyumweru. Ntago icyumweru cyashyizweho n'Imana, icyumweru cyashyizweho n'abantu, ntago cyashyizweho n'Imana. Ni abantu bashyizeho icyumweru kugira ngo abantu bagisenge, kandi aba bantu nabo bashyizeho icyumweru bakurikiye yuko ku cyumweru kariho basengaga ikigirwamana cy'izuba. Ya miti yabonetse kuva muri Nigeria. Iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali. Tubafitiye umuti uvura kanseri na diyabete, umuti w'amavangingo ducimye ku badamu, tuvura ubugumba n'uburemba, umuti w'ubucuruzi.
umukozi umuti w'urukundo umuti ugaruye ibyibwe dutanga uruhereko umuti wo gutera akabariro ku bagabo tubafitiye umuti ukuza igitsina dutanga umuti ugahurwa kwikinisha tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini tuvura amarozi y'amoko yose amaryano amategano n'amahuherano twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa gisuzumiro ugacyura n'umuti nimero zacu ni 0795 55 76 31 cyangwa se 0783 98 18 248 cyangwa se 0753 52 11 96. Okay, reka nsubize rero iki kibazo cy'isabato. Barambwiye ngo wasobanuye icyumweru ngo dusobanurire n'isabato. Isabato rero bivuze ikimenyetso gihuza Imana n'umuntu. Imana ni kiremwa muntu. Isabato rero urabona ko Imana yaremye mu itangiriro igice cya mbere. Imana yaremye uhereye ku munsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, ku munsi wa karindwi Imana iraruhuka. Imajije kuruhuka rero ishyiraho ikimenyetso hagati y'umuntu n'Imana kugira ngo umuntu nazajya agira ku isabato ajye yibuka yuko Imana yaremye isi mu minsi itandatu. Imana rero yaduhaye ikimenyetso cy'isabato. Ni nayo mpamvu iyi sabato iramutse ikuwe ku isi, isi n'ijuru byarimbuka, isi n'ijuru haba imperuka, hakabaho kugaruka kwa Yesu. Kubera ko dufite ikimenyetso cy'isabato kitugaragariza yuko Imana yaremye isi mu minsi itandatu. Ni nayo mpamvu rero Pawulo yaruhukaga isabato. Pawulo yabuhaga amahema, akaboha amahema guhera kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu akaruhuka isabato ku munsi wa karindwi. Pawulo yabohaga amahema guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu, ku munsi wa karindwi akaruhuka isabato. Ni nayo mpamvu Yesu nawe yaruhukaga isabato. Yesu na Mariya na Yozefu, murabizi yuko Yesu yabyawe na Mariya, Yozefu nawe yamufashaga kubaza. Ni ukuvuga ngo aba bagabo barababaje, barabazaga ku munsi wa mbere, ku munsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku wa karindwi bakaruhuka isabato. Bivuze yuko Yesu na Mariya na Yozefu barabazaga guhera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku wa karindwi bakaruhuka isabato. Yesu na Mariya na Yozefu bezaga isabato. N'intumwa za Yesu 12 nazo zaruhukaga isabato. Uze gusoma mu byakozwe n'intumwa aho intumwa za Yesu zaruhukaga isabato, zigasonzora abashonje, zikavuga ubutumwa ku munsi w'isabato. Pawulo yaruhukaga isabato, n'intumwa za Yesu zaruhukaga isabato. Okay, reka dukomeze rero. Muri Matayo igice cya gatanu umurongo wa karindwi haravuga ngo Yesu ntiyaje gukuraho amategeko ahubwo yaje kuyakomeza. Ntabwo Yesu yigeze akuraho amategeko ahubwo yarayakomeje, kandi amategeko ni umushorera utugeza ku Mana, kandi amategeko ni Imana yadushyiriyeho kugira ngo tumenye yuko isi yaremwe mu minsi itandatu. Reka dusome hano muri Mukuva igice cya 20. Bibiliya iravuga ngo Mukuva igice cya 20 umurongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo ntukagire umurimo ukora ku munsi w'isabato. Ujye uruhuka isabato, wemerewe gukora guhera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku wa karindwi ukaruhuka isabato. Kandi muri iki gice cyo kuva igice cya 20 umurongo wa 8 n'abanyamahanga nabo, Bibiliya iravuga ngo abanyamahanga baruhuka isabato, n'Abisirayeli n'Abayuda nabo baruhuka isabato. Twese twemerewe kuruhuka isabato kuko ari ikimenyetso gihuza Imana n'umuntu. Ni nayo mpamvu muri Yesaya igice cya 66, Yesaya igice cya 66 umurongo wa 23, Bibiliya iravuga ngo muruhuke isabato.
Bibiliya iravuga ngo mu ijuru tuzaruhuka isabato, mu ijuru tuzajya tweza isabato, tuzajya tujya imbere y'Imana tuvuge tuti urera urera ku munsi w'isabato. Mu gihe tuzaba turi mu ijuru rishya no mu isi nshya, Bibiliya iravuga muri Yesaya igice cya 66 umurongo wa 23 ngo tuzajya tweza isabato tuyiruhuke tuze imbere y'Imana. Mweze isabato kuko isabato ni ikimenyetso gihuza Imana n'umuntu. Isabato iramutse ivuyeho haba isi nshya n'ijuru rishya, hakabaho imeruka. Mweze isabato muyiruhuke kuko isabato ari ikimenyetso kigaragaza ko Imana yaremye isi mu minsi 6. Isabato rero ni ikimenyetso gihuza Imana n'umuntu, ni ikimenyetso kigaragaza ko Imana yaremye umuntu, yaremye isi mu minsi 6. Isabato reka tuyiruhuke, tuyeze, tuyikomeze. Ubundi amategeko y'abahanuzi baravugaga ngo iyo umuhanuzi ahanuye ibintu n'ibibi bazamwicisha amabuye, ngo kandi umuhanuzi bamutegera ku ijambo yavuze, ngo kandi umuhanuzi ni nayo mpamvu Pawulo yavuze ngo nimugahinyura ibihanurwa, nimubunga byose, nimubagarire byose, mwizera abahanuzi. Ni nayo mpamvu Imana yabwiye uriya mwami Hezekiya, iramubwira iti mwizere Imana, mwizere n'abahanuzi bayo. Ni nayo mpamvu Imana ibwiye ubwoko bwayo bwo ku isi ikabubwira ati mwizere Imana, mwizere n'abahanuzi bayo. Ni nayo mpamvu Pawulo yavuze ngo nimugahinyura ibihanurwa, nimubigenzure munakoreshe Bibiliya. Umuhanuzi afatirwa ku ijambo yavuze. Ni nayo mpamvu Mose yavuze ngo umuhanuzi w'ibinyoma nahanura ibinyoma n'ibisohore muzamwicisha amabuye. Kandi ni nayo mpamvu umuhanuzi yagiye hanura ibintu bikaba, ariko hakaba n'abandi bahanuzi b'ibinyoma bagendaga bahanura ibintu n'ibibi. Yego, ibi byose biba biri muri hehe? Biba biri muri Bibiliya. Icyorezo kijya kuba kiri muri Bibiliya. Ugasanga icyorezo cyabaye cyaranditswe kera. Ukagenda nko muri Sylvia Brown, niwe wandika ibintu bigiye kuba. Muze kujya kuri internet musome ibitabo bya Sylvia Brown, y'ikintu kigiye kuba we aba yaracyanditse kare. Icyorezo iyo kigiye gutera waba yaracyanditse kare. Ni ukuvuga ngo rero nta kimana izakora itabashije guhishurira abahanuzi bayo bayubaha ku manywa na ninjoro. Niko Imana niko muri mu gitabo niko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo nta kimana izakora itabashije nta kimana izakora ku isi, nta cyaga Imana izajya guteza isi, ntaga Imana izajya kurimbura isi itabanjije guhishurira abagaragu bayo bayubaha ku manywa na ninjoro. Niyo mpamvu Imana yabwiye abahanuzi bayo, irababwira uti njyewe nta kintu nzakora ku isi nabanjije kubamenyesha. Ni nayo mpamvu Bibiliya ivuga iti ntacyo nzakora nabanje kubahishurira ibyo ngiye gukora. Ni nayo mpamvu Imana yabwiye Aburahamu ati ntabwo najya gusenya Sodoma n'Igomora nabanjije kubikubwira. Ntabwo Imana yarimbura isi itabanjije kubibwira abagaragu bayo bayubaha ku manywa na ninjoro. Ni nayo mpamvu Imana yavuze ati Aburahamu ni inshuti yanjye, ntabwo najya kurimbura Sodoma n'Igomora nabanjije kumubwira. Ni nayo mpamvu abahanuzi benshi harimo abagiye bapfa, harimo n'abakiriho, wenda navuga nk'abandi abahanuzi bakiriho, hari uwo bita profeseri, hari uwo bita profeseri Waruta, ni umuhanuzi w'Umunyamerika. We yavuze yuko iyi si yacu Yesu azagaruka mu mwaka w'2027. Ariko ugasanga nka Sylvia Brown cyangwa se Daniel Dave avuga yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Ugasanga uwo bita Rosia Dos Santos nawe avuga yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Ugasanga Pierre w'i Roma nawe avuga yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Ugasanga rero aba bahanuzi bacu bamwe bagiye bavuga mu mwaka w'2027, abandi bagiye bavuga mu mwaka w'2031. Ellen White
cyangwa se J White, Elena White yavuze yuko mu mwaka w'ibihumbi 2027 aribwo Yesu azagaruka. Martin Luther nawe yavuze yuko mu mwaka w'ibihumbi 2027 aribwo Yesu azagaruka. Miri Marakia wa muhanuzi w'i Roma, Marakia nawe yavuze yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'ibihumbi 2027. Miriam Mirere nawe yavuze yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ni ukuvuga ngo n'abahanuzi benshi yaba Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniyeli bagiye babihanura. Uhereye no ku bahanuzi batoya harimo uhereye wenda nko kuri Hoseya ukageza kuri Marake. Abahanuzi batoya ni 12 uhereye kuri Hoseya ukageza kuri Marake, nabo bagiye babihanura. N'abahanuzi bakuru harimo Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniyeli, n'abahanuzi bane bakuru nabo bagiye babihanura. Uretse yuko abahanuzi bamwe bagiye bavuga ngo Yesu azagaruka mu mwaka w'ibihumbi 2031, abandi nabo ati Yesu azagaruka mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ariko ugasanga abo bahanuzi hari igihe bamwe bacangirwa bakavangirwa, bamwe bagasinda vino z'i Babuloni. Ni nayo mpamvu padiri ajya avuga ngo ni amayobera matagatifu. Hari igihe nawe bimucanga akavuga ati ni amayobera matagatifu. Amayobera matagatifu rero ugasanga abahanuzi bamwe barahuje, abandi bahuje mu mwaka w'ibihumbi 2027 bakavuga ati mu mwaka w'ibihumbi 2027 nibwo tuzahita twima imyaka igihumbi muri Yerusalemu nshya, nk'uko byanditswe mu byahishuwe igice cya 20. Mu byahishuwe igice cya 20 havuga yuko nyuma mu mwaka w'ibihumbi 2027 tuzama imyaka igihumbi muri Yerusalemu. Cyangwa se hano muri wenda reka turebe muri Daniyeli, aho usanga ibyanditswe nanone bivuga mu mwaka w'ibihumbi 2031 ngo tuzahita twima imyaka igihumbi muri Yerusalemu, tuzahita tumara imyaka igihumbi muri Yerusalemu, ari nabwo Satani nawe azafatwa akabohwa agafungwa imyaka igihumbi. Usanga rero ibyanditswe byinshi bigenda bigaragaza amayobera, ariko Bibiliya iravuga ngo nimugahinyura ibihanurwa. Bibiliya iravuga ngo mwizere abahanuzi. Bibiliya iravuga ngo mwizere Imana n'abahanuzi bayo. Pawulo aravuga ngo nimugahinyure ibihanurwa. Ni nayo mpamvu Imana ivuga ngo ntacyo nzakora nabashije guhishurira. Imana iravuga ngo nta kimana izakora itabanje guhishurira abagaragu bayo bayubaha ku manywa na ninjoro. Harimo wenda urabona Imana ijya kurimbura Sodoma n'Igomora, yabanje kubibwira umugaragu wayo wayubahaga cyane ati ntacyo nakora nabanje kubwira umugaragu wanjye ibihishwe byose. Ni ukuvuga ngo nta kimana izakora itabanje kubihishurira abayubaha. Ni nayo mpamvu Imana yabwiye Aburahamu iramubwira iti ngiye gusenya Sodoma n'Igomora. Buriya ntago Imana yajya kurimbura isi itabanjije kubwira abagaragu bayo bari mu isi. Ibi biganiro rero bikurikira kuri YouTube channel yacu kugira ngo bikomeze bikugereho 5/5. Cyangwa se ushaka gutera impunga iki kiganiro, cyangwa se ushaka kugira amafaranga utanga kugira ngo iki kiganiro kijye gihora kugeraho, yaba kuri YouTube yaba no kuri radio, ntago biba byoroshye kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho. Ariko ushaka kuvuga uti reka nshyigikira umukozi w'Imana, cyangwa se nshyigikira umurimo w'Imana, wenda nohereza amafaranga, cyangwa se nshaka nko kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze bugere kuri hashoboka, uvuga uti reka ngire ikintu nkora ku murimo w'Imana, cyangwa se mfashe umukozi w'Imana, hari nimero ibaruwe iri muri mobile money ya 0 7 5 13 54. 0 7 5 13 54. Iyi nimero ibaruweho Emmanuel, wenda ushaka nko kumushyigikira. Ya miti yabonetse kuva muri Nigeria. Iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali. Tubafitiye umuti uvura kanseri na diyabete, umuti w'amavangingo ducimye ku badamu, tuvura ubugumba n'uburemba, umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe, dutanga uruhereko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo. Tubafitiye umuti ukuza igitsina, dutanga umuti ugahurwa kwikinisha. Tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga. Tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini. Tuvura amarozi y'amoko yose, amaryano, amategano n'amahuherano. Twa
batanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa gisuzumiro ugacyura n'umuti. Nimero zacu ni 0795 55 76 31 cyangwa se 0783 98 18 428 cyangwa se 0753 12 11 96 9. Turakomeje rero ikiganiro Bibiliya na siyansi, rero hari haciyemo publicite, reka dukomeze ikiganiro Bibiliya na siyansi. Siyansi rero hari ibintu byinshi cyane itangaza, na Bibiliya nabyo hari ibintu byinshi cyane itangaza. Uretse yuko siyansi nanone hari igihe itangaza ibintu by'amayobera, yego bimwe bikaba ukuri ariko ibindi sibi ukuri. Murabizi yuko mu mwaka w'2000 higeze gutangazwa yuko hari ikibuye kizamanuka kikarimbura iyi si, ariko byaje kurangira icyo kibuye kitamanutse. Ariko abahanga cyangwa se abanyabwenge bavuze yuko icyo kibuye bakiyobeje kigwa ahandi hantu. Yego, hari igihe siyansi ishobora gutangaza ibintu n'ibibe, ariko hari n'ibyo ishobora gutangaza 100%. Ni nayo mpamvu hari abahanga muri siyansi, hari n'abakuriye siyansi ku isi. Wenda nk'ukuriye siyansi ku isi bamwita Dr. Anthony Fauci. Okay, hari n'abandi bagiye bakomeye muri siyansi, ariko abahanga cyane bo muri siyansi bavuga yuko hatagize igikorwa muri uyu mwaka w'2020, iyi si yacu yarimbuka mu mwaka w'2027. Ni abahanga rero bagenda babitangaza, abahanga bafite ibyogajuru, abahanga bajyamo bazamuka n'ibyogajuru bakajya ku mibumbe nka Marise bakabasha kureba ejo hazaza. Aba bahanga rero bavuga yuko tutagize icyo dukora ngo tubungabunga amashyamba, dutera amashyamba menshi, dusukura amazi, tugira amazi meza, dutera amashyamba menshi, duhagarika ibyuka bibi bizamuka bikajya guhumanya ikirere, bikajya kwangiza akayunguruzo k'izuba, bikajya kwangiza ikirere, hatagize igikorwa rero ngo dutera amashyamba menshi, hatagize igikorwa ngo duhagarika ibi byuka bizamuka bikajya guhumanya ikirere, ngo tugabanye ibyuka bizamuka bikajya guhumanya ikirere. Murabona yuko amahanga menshi yatangiye kubishyira mu bikorwa, barimo gukora imodoka zicagingwa, barimo gukora imoto zicagingwa kugira ngo ibyuka bibashe kugabanyuka. Inganda barimo kuzijyana ahantu kuzimu muri cave ku buryo ibyotsi bitabasha kugera mu kirere. Amahanga menshi yatangiye kubikora rero, arimo kugenda agabanya ibyotsi bizamuka bijya mu kirere. Ni nayo mpamvu rero aba bahanga bo muri siyansi bavuze yuko hatagize igikorwa mu maguru mashya, ku buryo bigera mu mwaka w'2023 twarabikemuye, twararangije gukora ibisabwa byose. Urumva, niyo mpamvu abahanga bavuze ngo dukore ibisabwa byose muri uyu mwaka w'2022, ku buryo bigera mu mwaka w'2023 twaramajije gutera amashyamba ahagije, twaramajije kugabanya ibyuka bizamuka bikajya guhumanya ikirere, inyanja twarazisukuye, nta bya plastike cyangwa se ibintu by'inyanda tukinaga mu nyanja, ni ukuvuga ngo twarabungabunze ibidukikije 100%. Amashyamba menshi twarayateye kuko amashyamba niyo afata amazi, twarasukuye ikirere, ibi byotsi bijya kwanduza ikirere twarabihagaritse, twarabigabanyije. Aha, ngo abahanga muri siyansi, wibuke yuko ukuriye siyansi ku isi bamwita Dr. Anthony Fauci. Hari n'abandi rero bayikuriye kuko bagenda banasimburanya. Hari ubushakashatsi bw'Abanyamerika, ubushakashatsi bw'Abongereza, ubushakashatsi bw'Abashinwa, ubushakashatsi bw'Abahinde, bugaragaza yuko iyi si yacu hatagize igikorwa, iyi si yacu yagira gute yarimbuka mu mwaka w'2027. Ni nayo mpamvu mu Buhinde ejo bundi habayeho guma mu rugo yo guhindagurika kw'ikirere. Guhindagurika kw'ikirere rero byatewe n'uko ikirere cyahumanye. Murabizi yuko mu binyamakuru, munabaze no mu Buhinde, habayeho guma mu rugo mu Buhinde kubera guhindagurika kw'ikirere. Ni nayo mpamvu abahanga bavuga ngo dukore vuba vuba muri uyu mwaka w'2022, tubungabunga ibidukikije, dutera amashyamba, dukumira ibyotsi bizamuka bijya mu kirere,
duhagarike cyangwa se tugabanye ibyotsi bihumanya ikirere. Ni hatagira igikorwa muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri bikagera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu nta kirakorwa, iyi si yacu nta kabuza igomba kurimbuka mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi. Ni nayo mpamvu mu Buhinde bahise bashyiraho guma mu rugo yihuse bitewe no guhindagurika kw'ikirere. Wowe unyumva, tera ibiti byinshi. Wowe urimo kunyumva, sukura amazi, usukura inyanja, kandi byotsi ubashe kubigabanya ntibibashe guhumanya ikirere kugira ngo isi yacu ibeho ifite umwuka mwiza uhagije. Turakomeje rero tuvuga Bibiliya na siyansi. Ikiganiro cyitwa Bibiliya na siyansi ugisanga kuri channel yacu ya YouTube yitwa Bibiliya na siyansi. Ibyo utabashije gusobanukirwa kuri episode ya mbere ubisobanukirwa ku ya kabiri, episode ya kabiri, ya gatatu n'iya kane. Ni episode zigenda zikurikirana ziri kuri YouTube. Aho utabashije kuzisobanukirwa, ukomeza gukurikirana episode zacu ukarushaho gusobanukirwa. Ya miti yabonetse kuva muri Nigeria. Iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali. Tubafitiye umuti uvura kanseri na diabete, umuti w'amavangingo ducimye ku badamu, tuvura ubugumba n'uburemba, umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe, dutanga uruheko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo. Tubafitiye umuti ukuza igitsina, dutanga umuti ugahurwa kwikinisha. Tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga. Tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini. Tuvura amarozi y'amoko yose, amaryano, amategano n'amahuherano. Twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa, gisuzumiro ugacyura n'umuti. Nimero zacu ni 0795 55 76 31, cyangwa se 0783 98 18 448, cyangwa se 0753 52 11 96 9.